Muraho tubahaye ikaze kuri YouTube channel ya Ihuze Ads. Uyu munsi twabateguriye kubaganiriza ku rubuga rushyashya hano mu gihugu cy'u Rwanda, urubuga rwiza, urubuga ruhuza abagura n'abagurisha cyangwa se abakodesha, abafite imari bagurisha cyangwa bakodesha cyangwa abakeneye izo mari zigurishwa cyangwa zikodeshwa. Ni urubuga rero rwiza rukiri rushyashya ariko rumeze neza, ruri mu kazi. Nagira ngo rero turusure turebe ukuntu rukora, turebe ibikorwa biriho. Ni urubuga ku giti cyanjye nabonye ari rwiza, reka ducemo turebe uko rumeze. Uru rubuga rero rwitwa buysellorrent.com. buysellorrent.com. Nkuko mubibona logo yabo irabivuga, izina ni ry'umuntu, izina ni rya website. Urubuga ukirukubita amaso urabona ko rushobora kuba rufiteho ibintu byinshi byiza. Buy, sell or rent your house via the best. Gurisha, kodesha. Buy, sell or rent your land or plot. Buy, sell or rent any vehicle. Gurisha. Urabona ko ukigera kuri uru rubuga by'ukuri rurasa neza. Hariho ibibanza, hariho amazu, hariho imodoka, hariho ibikoresho byo mu nzu. Urabona ko ni urubuga rwiza. Mu by'ukuri rero ku bantu mutamenyereye wenda gukoresha internet cyangwa gushakisha kuri internet, ni ukuvuga ngo ukeneye uru rubuga ushobora kujya muri porogaramu ya mudasobwa cyangwa ya telefone. Iyo usanzwe ukoresha ujya kuri internet, hari umwanya wabugenewe wandikamo aderese y'urubuga ugiye gusura. Kuri uru rubuga rero wandikamo buy sell or rent .com. Ugakomeza ugakanda enter cyangwa se ukemeza, bitewe n'umuvuduko internet yawe ifite urubuga ruhita rufunguka. Urubuga rero urabona ukirukubita amaso, ni urubuga rwiza. Logo ihita ikugaragariza mu by'ukuri ikintu urwo rubuga rukora, ni ukugura, kugurisha cyangwa se gukodesha. Ibyo byose rero ushobora kugura, kugurisha cyangwa gukodesha amazu, apartments, amazu manini yo guturamo cyangwa se yo gukoreramo, ibibanza, ubutaka, amamodoka. Ndetse uru rubuga rufite uburyo ushobora gusaba cyangwa kugaragariza abarukurikiye ikintu noneho wowe ukeneye. Ushobora kuba ukeneye imodoka ubwoko runaka, ukeneye inzu, ukeneye ikibanza. Bafite uburyo ki ushobora gutanga iyo request, iyo demand, kuvuga ngo ngiye nkeneye iki n'iki. Ni akantu keza. Ibikoresho byo mu biro, ibikoresho byo mu byumba byo kuraramo, ibikoresho byo mu byumba by'uburiro, ibikoresho byo mu gikoni, ibikoresho byo bedroom furnitures, by'ibyumba birarwamo, ibikoresho byo mu busitani. Urabona ko ni urubuga rwiza kabisa. Tumanutse slider genda batwereka ibikorwa byabo. Dufite hasi hari izindi brand cyangwa se izindi mbuga zikorana n'uru rubuga, ariko byose ni bya company imwe. Bavuga ngo hano hari urwitwa Housevia. Iyi housevia.com ni urubuga noneho rwo rwagenewe amazu gusa. Bavuga ngo ni umushinga umwe. Hari urubuga rwahereyeho buysellorrent.com ruhurirwaho n'ibyo bintu byose: amazu, amamodoka, ibibanza, ibikoresho byo mu nzu, ibintu byose. Bakagira n'izindi mbuga, harimo urubuga rwagenewe amazu gusa
uvuga ngo mu gihe wowe uje ukeneye inzu gusa ushobora guhita ujya kuri housevia.com ukabona amazu ahari, cyangwa se ukeneye ikibanza ujya kuri landplot.com. uramutse ukeneye imodoka cyangwa ibijyanye n'amamodoka, ashobora kuba ari imodoka, moto, igare, amakamyo manini, cyangwa amamodoka y'ubwubatsi akora ibintu by'ubwubatsi, cyangwa se amato, bitewe ibintu bijyanye n'ibinyabiziga ujya kuyitwa kuyitwa vehicle.com. urumva ko mu by'ukuri izi brand uburyo zubatse zubakanye ubuhanga. urumva ari house via uhita wumva ko ni house. Land plot urumva ko ni land plot, ni ibibanza n'ubutaka. Vehicle urumvamo vehicles. urumva ko izi brand mu by'ukuri zubakanye ubuhanga. aha hantu uru rubuga umuntu yaruhereza amanota menshi, ko by'ukuri urumva ko izi brand zubakanye ubuhanga, uhita wumva mu by'ukuri icyo kintu ugiyeho icyo ari cyo. Izi mbuga tuzaza kuzisura mu kanya turebe uko zubatse n'ibiriho. Katumanuke, urebye kuri uruhande rw'ibumoso hari icyitwa quick deal. Quick deal ni imwe nabwiye ushobora kuba ukeneye cyangwa se ibintu biri ku isoko ku buryo bwihutirwa. hari inzu wenda ikodeshwa, hari inzu iri kugurishwa, hari imodoka iri kugurishwa, ariko mu buryo bwihutirwa ubisanga hano ku ruhande rw'iburyo. Cyangwa se inzu ikenewe, ukeneye inzu, ukeneye moto, ukeneye imodoka, ukeneye ikibanza mu buryo bwihutirwa, iyo ni quick deal. biba biri kuri uru ruhande rw'ibumoso, yangira ngo urazibona. Hyundai Creta, plot for sale, looking for Toyota Carina A. Toyota irakenewe. Looking for a modern house to buy, ni inzu nziza igezweho, nayo irakenewe. hari ibibanza bigurishwa hirya no hino mu gihugu, ibyinshi biri muri Kigali. mu by'ukuri ndabona ko urubuga uburyo rwubatse ni sawa. tugarutse hano hagati hari properties. aha ubona ko ni amazu agurishwa. umanutse gato hariho ibibanza, ibyo guturamo, ibyo guhinga, ibyo kubaka. umanutse gato nanone hari amamodoka, ndabona harimo n'izagurishijwe already. mu by'ukuri urabona ko uru rubuga ku rwego rwiza. umanutse gato nanone hari ibikoresho byo mu nzu, amateleviziyo, intebe, imashini zimesa, ibikoresho byo mu gikoni, ameza. urabona ko uru rubuga ruri ku rwego rwiza kabisa. urebye ibyo rukora ni sawa kabisa. reka komeze turebe za mbuga eshatu twabonye zishamikiye kuri uru rubuga. Reka turebe urwitwa housevia.com. housevia.com twavuze ko ari urubuga rwihariye rugenewe amazu, yaba ayo guturamo, ayo gukoreramo, amazu y'ubucuruzi, amazu yo guturamo, amazu apartments cyangwa se amahoteli, byose wabisanga kuri uru rubuga rwitwa housevia.com. housevia.com urebye hariho post, hariho amazu arimo agurishwa, ndetse ushobora no kuza ugashakisha. wenda nkeneye inzu iri mu mujyi wa Kigali, iri mu ntara y'Amajyepfo, ifite wenda ubwogero bungahe, mu kahe karere, muhe murenge, ni bwoko ki, apartment, ni office, ni shop. mbese bitewe n'iyo ukeneye ushobora kuzuza amakuru ugashakisha. mu gihe hari amazu menshi, ni ukuvuga ngo urubuga rwo ruhita rukureberamo amazu ajyanye n'iyo ukeneye bitewe n'amakuru winjijemo. hari amazu rero akodeshwa cyangwa se agurishwa. urabona ko urubuga narwo ni sawa. uru ni urwagenewe amazu gusa. hakaba urundi rubuga twavuze nanone rwagenewe ibibanza ndetse n'ubutaka, arirwo landplot.com. narwo ushobora gushakisha bitewe
uzuzamo amakuru, mu yihe ntara, mu kahe karere, mu uwuhe murenge, ukeneye ikibanza gifite ubuso bungahe, ubuso bunini cyangwa ubutoya bitewe, ufite budgeti, wateguye budgeti ingana gute, ubundi ugashakisha bakaguhereza bakaza kuguhereza resultat zijyanye n'ibyo washakishije ariko biri ku rubuga. Turebyeho rero naho hariho ibibanza biri kugurishwa miliyoni 25, 72, 13, miliyoni 60, miliyoni 20, miliyoni 8, miliyoni 50. Mu by'ukuri urabona ko ni urubuga rwiza kabisa ushobora gushakiraho ibibanza cyangwa se ubutaka waba ukeneye bwo guhingamo, bwo gukoreraho ubucuruzi cyangwa se bwo kubakamo imiturire, inzu hagenewe imiturire. Turebe urundi rubuga rwa gatatu ari rwo vehic.com. Vehic.com ni urubuga rwagenewe ibinyabiziga. Noneho nk'uko mubibona hariho amamodoka manini, amatoya yagenewe gutwara abagenzi cyangwa se imodoka zagenewe umuryango, imodoka yagenewe umuntu ku giti cye. Murabona ko mu by'ukuri urubuga rwiza, naho ushobora gushakisha bitewe n'imodoka ukeneye. Nshobora gushyiramo ubwoko bw'iyo modoka, niyihe marque, niyihe model, yakozwe mu uwuhe mwaka, manuel, automatique, cyangwa se ukuzamo amakuru bakaza kuguhereza amakuru ajyanye n'ikintu ukeneye. Urebyeho rero hariho imodoka Benz, Mercedes miliyoni 14, Hyundai Creta miliyoni 28, Toyota Land Cruiser yaragurishijwe miliyoni 39,500, hariho moto ya miliyoni 500. Urabona ko izi mbuga ziri active. Ushobora gushakiraho ibinyabiziga cyangwa se amazu cyangwa se ibibanza. Reka noneho turebere hamwe muri rusange uburyo bikorwa kugira ngo ube inzu cyangwa se imodoka cyangwa se ubutaka ukeneye kugurisha cyangwa se ukeneye bube bwashyirwa kuri izi mbuga, abantu batandukanye mu gihugu ndetse no ku isi yose babashe kubibona. Mu by'ukuri ukuntu urubuga rukora rero, umukiriya cyangwa se umuntu ushobora kuba ufite imodoka cyangwa ufite ikibanza cyangwa ufite inzu ushaka kugurisha, mu by'ukuri uvugana n'iyi kampani yitwa buysellorrent.com. Nimero zabo wazibona muri footer cyangwa se ndazishyira muri description, ushobora kuzibona ukaba wabahamagara, noneho mukavugana buryo ki igikoresho cyangwa imodoka cyangwa inzu yawe cyangwa ubutaka ukeneye kugurisha, ukeneye gukodesha biri bushyirwe kuri uru rubuga, n'uburyo bari bufashe kubyamamaza ukabona umukiriya mu gihe gitoya. Ku makuru dufite ni uko hari ibyishyurwa, amafaranga yishyurwa kugira ngo igikoresho cyangwa inzu yawe cyangwa imodoka yawe cyangwa ubutaka bibashe kuba byashyirwa kuri uru rubuga, noneho babyamamaze ku mbuga nkoranyambaga ndetse no kuri internet, ubashe kubona abakiriya vuba. Amafaranga yishyurwa rero biterwa, ushobora kwishyura ukwezi kumwe, amezi 2, amezi 3, amezi 6, noneho muri icyo gihe ikintu ushaka kugurisha cyangwa gukodesha kigashyirwa ku rubuga muri icyo gihe cy'ukwezi cyangwa se amezi 3 cyangwa se amezi 6 cyangwa se umwaka, bitewe nuko wabihisemo nuko mwumvikanye. Muri icyo gihe rero iyo umaze kwishyura hafatwa amafoto, tuvuge wenda ni ikibanza baragifata amafoto, ni imodoka irafatwa amafoto, ni inzu, gutyo noneho bagakora
post, bagakora amafoto bakayakora neza ku buryo bayapostinga ku rubuga, umukiriya yaza ukeneye icyo kintu akabona amafoto meza, noneho yashima post ishyirwa kuri website iba iriho nimero zawe ku buryo umukiriya ntabwo yongera kuvugana na company, ahubwo ahita abona nimero zawe direct akahita akuvugisha. Tuvuge umukiriya akeneye ikibanza, ahita areba ikibanza, afungura wenda icyo kibanza akeneye yakunze, akareba amafoto ariho, reka tubirebe neza. Iki ni ikibanza kiri ku Kamonyi Ruyenzi, ngo umukiriya ni ibi ngibi abona amafoto y'icyo kibanza, amafoto atandukanye y'ikibanza, nashima hariho na description aho giherereye, imirimo cyagenewe gukora ni ubucuruzi cyangwa se ni uguturwamo, kingana gite, giherereye he, cyegereye isantere, cyegereye umuhanda, amakuru yose ahagije aba ariho. Noneho ukahita ubona nimero za nyiri icyo kibanza ugurisha. Ni ukuvuga ngo umukiriya we ntabwo yongera kuvugana na company, ahubwo ahita afata nimero za nyiri ikibanza akaba bivuganira. Uvuga ngo wowe nimba ushize igikoresho cyawe cyangwa inzu yawe cyangwa se imodoka yawe kuri iyi website, bashyiraho amafoto y'icyo gikoresho cyangwa inzu cyangwa se imodoka, noneho bagashyiraho na nimero zawe za telefone cyangwa se za WhatsApp, ku buryo umukiriya ugikeneye muhita muvugana direct bitabanje guca mu bakomisiyoneri cyangwa se ngo byongere bice muri iyi company. Iki nacyo ni ikintu cyiza cyo gushima, uvuga ngo umukiriya we ahita aguhamagara mukivuganira, ukaza ukamwereka nimba ari igikoresho, nimba ari inzu, nimba ari imodoka, noneho yashima mukagura nta wundi muntu ugiyemo hagati. Yes, urabona ko ibi ari ibintu byiza. Rero bafite imbuga nkoranyambaga ziri active: Facebook, Instagram, Twitter. Ushobora kwandikira kuri email ukabavugisha, ukabahereza ubutumwa cyangwa se ukabahamagara kuri iyi nimero ndibuze kongera kuyandika muri description, ku buryo umuntu uyikeneye yayibona byoroshye. Iyi ni buyselorrent.com, company nshyashya hano mu gihugu cy'u Rwanda, ifite tekinoloji ijyanye n'igihe. Ushobora kugurisha cyangwa ukagura cyangwa se ugakodesha imodoka, ibibanza, amazu cyangwa se ibikoresho byo mu nzu, ukibonanira, bakaguza n'abakiriya direct bitanyuze ku bandi bantu bo hagati. Umva ko rero ni website nziza ihuza abagura n'abagurisha cyangwa se abakodesha mu buryo bworoshye kandi bwihuse. Iyi ni website rero nabashishikariza kujya musura cyangwa se mugashyiraho ibikoresho byanyu, kuko iri ku rwego rwiza, kandi bimwe mu bikoresho byashyizweho hari ibyamaze kugurwa. Byumvikane ko iyi website iri active kandi iragaragaza ko yatanga umusaruro mu gihe kiri imbere. So ndabashishikariza gukurikira iyi website, ni nziza. Ku ruhande rwanjye nabonye nziza cyane, nta kibazo, cyane ko icyo yagenewe gukora iragikora koko, iguhuza n'abakiriya b'ibikoresho byawe cyangwa se imodoka yawe cyangwa se inzu yawe cyangwa se ubutaka wifuza kugura cyangwa kugurisha cyangwa gukodesha. Yes, nka results, iyi website iri ku rwego rwiza, nayirekomendinga abantu rero bakunda kugura no kugurisha, abantu bafite ibyo mugurisha. Iyi ni website nziza mushobora kwifashisha. Murakoze cyane rero, nabashishikariza gukora subscribe kuri channel yacu. Ni channel nshyashya, tuzajya tubagezaho isesengura ku bintu bijyanye na technology, ibintu bijyanye na business, ibintu bijyanye na production, ibicuruzwa cyangwa se produit runaka nshyashya cyangwa se zisanzwe, tureba bimeze bite, birakora nk'uko bivugwa cyangwa se ntibikora, biri ku rwego rwiza cyangwa biri ku rwego rubi, baratubeshya cyangwa batubwiza ukuri, baradusondeka cyangwa ibintu bikoze neza. So nabasaba gukora subscribe, share, comment, muduhereze commentaire mu mwanya wagenewe amakomantere, mutubwire icyo twazakoraho ubutaha, cyangwa se muduhereze commentaire kuri video tuba tumaze gukora. Murakoze cyane, Imana ibahereze umugisha, tuzasubira ubutaha.